byiza kubona twe kuri Uniki Official nubwo tujya duhura kenshi mu makuru mu biganiro bishingiye kuri politiki, diplomasi, umutekano, ububanyi n'amahanga n'andi makuru yose ashobora kugira icyo yabifasha. Ubu tugiye kuganira ku ngingo imwe ivuga ngo ese kuki abantu bakoresha ubwenge bwabo neza cyangwa bikwiye badakunze guhirwa mu bijyanye n'amahirwe muri sosiyete mu gihe cyose udakoreye mu itsinda. Kabiri, turibaza ku kibazo kivuga ngo ese kuki abahanzi baririmba ibintu by'ibigoryi biri aho ngaho indirimbo zidafite sanse aribo isi amahirwe kurusha abaririmba message nziza cyangwa ubutumwa bwiza. Ndaza gutanga ingero utange n'imvugo izina ry'umuntu kiriho akaba yabasha kuzajya ikiganiro azatwihanganira kuko niko bimeze. Hanyuma reka duhere kuri icyo kibazo cy'abahanzi. Mu Rwanda dufite umuziki w'amoko abiri. Umuziki wa mbere mbere ya jenoside kugera muri 2004 na 2003. Hanyuma twari undi muziki wavutse muri 2005 cyangwa se wavuye ahandi kuza mu Rwanda. Umuziki nawo twita ubu mwatanye kwita old school, ariko ubundi ni imiziki yavuga ngaha ba Jay Polly, ba Bulldog, Tuff Gang na Sony biki gutyo bahanzi. Umuntu kigiye kugitangira umuziki mbere w'izakarahangize mbere ya jenoside usaba umuririmba true story inkuru zihari ziri aho ngaho. Bagiye mu kabari mbere baramutwara abaterekeye bagaturirimba, wagiye ahantu gukora igitaramo umuntu arapfa ati nta kibazo mara kuririmba agatazuka indirimbo n'uririmba utuntu tw'udushegu akatuzimiza mu Kinyarwanda cyiza ukumva ko rwose nta kibazo. Ariko ubu nyuma gatoya abahanzi bavutse mu jenoside wenda guhera 2005-2004 baza nabo muri wa mujyo ariko bavuga true stories z'ubuzima haso tuvuyemo. Kanyarira jisho, Jay Polly, ndacyariho ndahumeka, indirimbo zerekana yuko nyine hari igihugu kivuyemo ikibazo ya jenoside yakorewe abatutsi, abantu bamwe n'imfubyi, abandi n'abapfakazi, abandi base barafunze, bakaremba stories zirimo ibintu by'ubutumwa. Nyuma yaho rero hagiye haza umuvumba w'indirimbo nshyashya kubitera kwisanisha n'uburengerazuba bw'isi, aho tuvuga ngo ibintu byose biteye imbere. Ibyo biza kuzana ibintu byo kuririmba navuga ngo kuvuga mu magambo nyayo igishego. Niba umuntu avuze wenda za ngingo z'abakobwa hano, aho kugira ngo ashake ukuntu atsinda bivuga ukundi kuntu bakavuga cyangwa akarevuga ukundi kuntu kutari kwiza nyandagaza. Abo bantu rero kubwiganza usanga aribo umuziki uhira ugaburira gusa imodoka nziza zize gute, ariko umuntu uririmba indirimbo zikungahaye n'ubutumwa bwa nyabwo bukenewe, ugasanga sosiyete ntabwo imuha amahirwe yo kugira mu muziki umutunge ahirwe kuko nibo mwuga wiwe. Ijambo ry'Imana rivuga ko ngo muzatungwa n'impano zanyu, ubundi bivuga ko nyumva bavuga ko Imana twese umuntu wese yimuremye imuha impano izamutunga. Rero ikibazo cyo kwibaza wakabaye uyu munsi dufite indirimbo ngo aragitosa, uwo muntu akabona ibitaramo performance agaperforminga, hanyuma diplomate akaba ari umuhanzi uri aho ngaho ushobora gukora indirimbo ahubwo yayisohora abantu bakayibazaho cyane, bakayibazaho sinzi ngo bagiye gusobanuza ngo sinzi ngo abahanga bagiye kwisesengura. Ibi bintu ikibitera ni iki? Ngiye kuri opinion yanjye, sosiyete hafi ya zose ku isi ntabwo ari zose urebye nsama muri Afurika mu bihugu bimwe na bimwe, iyo ushaka amafaranga wigira ikigoryi ukareba iby'ubugoryi gitunga abantu bakagira gute ukurikira. Ariko ibintu by'ubwenge kumvikamo kamisa ndatuye rero kuririmba ukora ubuvugizi ku bantu wenda bacuruza agatara n'urugero cyangwa abantu bo mu biraro. Sosiyete hari system zana ngo
kugumura rubanda, ushaka kwerekana ko ufite ibibazo bya rubanda byegereje umutima cyane, abashinzwe rubanda barakwikoma, bakwikoma mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ushobora kubuza poromosiyo yawe, ushobora kubuza abatanga ibitaramo kuri guha, cyane ko ibitaramo biba bitangwa n'abantu nabo bahuje neza n'umurongo uhari, ku buryo wisanga ibyo uririmba byawe byiza iyo uri umuheza ngo uri ibyo bintu, ubwo uririmba ibyo bintu byawe ukabyigumana ukabyiyumvira. Rero sinavuga ngo isi irimo iraha amahirwe abaswa, ikabima amahirwe abanyabwenge cyangwa abakoresha ubwenge bwabo. Iyo ngingo nayifatanyije n'indi yo kwibaza ngo kuki abanyabwenge isi itabahira, cyangwa reka tuvuge rero, iyo urebye intwari zabayeho ku isi, kubona intwari yagize imyaka 60, 50, naho bisa n'aho ari ibintu bitangaza, spectacle kabisa. Biterwa n'iki? Biterwa n'uko umuntu w'umunyabwenge yashatse kubikoresha muri sosiyete. Hari injiji nyinshi cyane zisanzwe zirya abona kandi zifashisha. Hari abanyabwenge baba baravigize abantu injiji, ubwo bwenge bwe bukamubucakura buryo gutyo, akagira abantu bakabasikaninga bakabinjisha ari benshi, bo batangira kuvuga ibintu bizima ugiye gutuma abantu bankurikira ibintu byanjye bamvaho umujyeho. Ibyo rero bikarangira bujya kumva intwari Che Guevara, Steve Biko, Fred Rwigema, ntabwo abantu nk'abo isi n'igi bahira bitewe n'iki? No kuba hari ushaka kabona gufata systeme yo gufatisha abantu, ugiye kwa mukuru nawe bakuyoboke bitewe nuko kwabwiza ukuri kandi wende y'abasikaminzi. Rero ni ikibazo nyiramo cya generation, kuko nabonye iyo ukurikiranye amateka habayeho generation ziha amahirwe umuntu w'umunyabwenge. Umunyabwenge isi ikamuha amahirwe, akarere cyangwa dufite kagira gute. Iyo urebye mu gihe cyaba Isaac Newton, wa Theo, uriya musaza wabaga mu gice cy'ingunguru n'indi Theone, ariko n'ubu abafilozofi bose babayeho bakomeye. Impamvu tubamenye uyu munsi ni uko twabamenye, ni uko isi bavukiyemo generasiyo yabo yahaga amahirwe umuntu w'umunyabwenge, kuko barakeneye ibintu byinshi. None ngo ibintu byose byaravumbuwe, abashaka kubikoresha ntibashaka kuzana ibintu byo gukora challenge. So nkavuga rero, reka niba ufite ubwenge bwinshi ukaba ushaka kuramba, umenye ufite ibintu bibiri bitandukanye. Iyo ushaka kubukoresha ubwenge bwawe, gupfa bishyire hafi kabisa, uvuga uti gupfa ngo gupfa, guhuzagurika, gufungwa, kugira gute. Icyiza ushaka kuramba ukiberaho neza imyaka myinshi, kora ibintu biri bizarre, sosiyete kureke uzisazire. Ubwo sinzi icyo uzasazira, icyo ubwo uzasazira umusaza usaziye gusa cyangwa usaziye inda, kandi n'ubundi nta handi uko byagenda kose uzapfa. Ni kuri Miki Official rero, ubusesenguzi bwacu ku ngingo zimwe na zimwe zifite iyo zakungura turabukora. Mukomeze mukore subscribe, turabakunda cyane. Peace and love.